Mama Kidumbari se muri iyi minsi ko asigaye amfata nk'ikimbwa ihaze, wagize ngo aracyamfata neza nk'umugabo wamuhahira? Ngo muri iyi minsi ngo amafaranga ngo muri siporo yabaye ibisazi, kandi njye ntabwo ariyo ntwara. Buriya rero niyo mpamvu njye ndimo navuga ati siporo yanyu muri iyi minsi irimo kugabura, ariko we ntabwo abasha kubyumva, akomeza kumfata nk'ikimbwa ihaze, ngo agiye kuzisaba no mu ntara. Uretse gatoya, uri ukwiye kuvuga amagambo menshi, sinumva icyo uganishaho, ngo nta sipiro ntwara, ngo sipiro ukongera Ese ukagaruka urumva kuri urayitwara? sipiro. Ese None urumva se urayitwara? iyi wicayeho si sipiro? Ahubwo mbwira ikibazo ufite nyine, numve ko hari icyo twaganiraho, wenda ukagira ibyo Nawe nta kintu wenda kumfasha, kuko nawe rwari rwarakunaniye. Okay, Cut, ubwo cut. nakwigendera. Ubwo noneho ugiye kwitwomoza. Ubwo si kwa kundi wananiye umugore wawe, ntabwo ari nyinshi. Noneho umugore agira amatsiko yo kureba ikiri muri ya message wamwohereje. Noneho ahita abona hanze ngo: "Chéri, twongere bya bintu byari biryoshye, noneho nkorera agasaha." Umugore yibonye arisaza: "Uyu ninde ukwandikiye gutya? Turanurira." Nyine ashaka ko mukorera isaha. Uzi ko se nkora amasaha, ndi umutekinisiye ngewe, ku buryo se wakora isaha? Isaha ni ibiki ushatse kuvuga? Numukorera isaha nyine kugira ngo nyine ibintu nk'ibyo. Ariko chéri, ngiye kwaka agatanya kabisa, ibindi birambiwe, tuzakora pyaso njye nawe. Apo pyaso iki? Wazanye amakariso yawe ashaje ngo pyaso? Nubona igipangu cyanjye mfite aha ngaha, ubu twakora paso njye nawe. Nk'iki se? Amategeko arakora. Ni 50-50. Ni 50-50. Ngo nizere ko ya modoka yanjye utazayikoraho. Kandi ariyo nzaheraho. Nyine umugore azahita akora uko ashoboye ku buryo yerekana ko bagomba. Ese muri kuvuga ko muri kubishutinga? Wapi, ntabwo turi gushutinga. Noneho, Yawe baraguze se? Tanisha, yeah. Urumva nyine bizarangira bakoze pyaso, ariko noneho numvaga ngiye nagasoza basa nkaho bagiye mu buyobozi. Nibirangira bakoze pyaso rero, ubwo turaza guhita dutegura ubwo ugipanga pyaso, haraza gutegura umuyobozi. N'ubundi hari episode ya kabiri, ariko tuzajya Nta kibazo, nawe wayitegura rwose. Noneho episode ya kabiri Turi abavoka. Twabanza tugakina iya mbere. Bamuga turi ya mbere, ya kabiri wenda nitubona hakiri kare turayikina nayo. Aracyari kare. Urabona ikirere kimeze Kuko neza. tugiye aho ngaho, tugiye kugakubita tukabangurana nako nta magambo menshi. Oje. Ubwo noneho tugiye guhera kuri za scène z'abagabo. Babiri urayisanga. Iyo saa 10 tatukesubiza. Ubundi ko ngo haracyari kare, saa 9 na 20 20. Saa 10 twaba tuyisoje. Kuramo ibyo byenda none. Ubwo se urawicaye hariya ku muhanda se, usa nkaho byagucanze? Tujye mu yindi filime. Ubwo ni ukuvuga ngo ngiye guhindura, sibyo? Cyangwa wicaye ku muhanda, cyangwa nubwo waba umeze Oya, kaduhindure, nk'umumotari byamucanze. Urishakira abakiriya, urishakira abagenzi. Wabuze abakiriya. Emeza gahanda. Ziriya purake yawe. Noneho wowe Kuko buri bagore bwayigaragaza, urumva? Tugende mu Wari ukwiye kumfata ibibazo. Leta ntabwo leta nkwereka ukuntu. Sino akantu kamfatiye. Atarakubitsa, ashaka kumubita, ntabwo Ubundi arabizi yuko ngiye bari babu. Ahubwo Uragira ngo mugaragurire hano. Wageretse ka kantu mwana kamwe nakwigarukanaga nawe urize nkabona no mwiza n'agapositi mu Nuko nabishaka, nuko nanze kukwirukanka. Komeza utuyobore mani, tumenye uburyo ibintu biri bugende. Ni ukuvuga ko iyo scène ya mbere tugiye kubanza ni iy'umugabo. Ubwo urabona uri motari, usa nkaho byagucanze, wabuze abakiriya nyine. Nabuze abagenzi. Motari we. Motari sha. Njyewe buriya abagenzi mbasha kubatwara neza, nubwo muri iyi minsi bisigaye byarabaye ibisazi kuri siporo, ariko ntacyo, tuzabona abagenzi, tuzabona. Kwambara gutya ntacyo bitwaye. Siporo zarabuze, zabaye ibisazi, ariko ntacyo. Icyo atakerekana. Oya, njye ndi motari. Umumotari ugira inda Mbese ingana gutya. umumotari werekana umuntu. None se njyewe Nta nubwo ari inda, ni umubiri. Ntabwo ufite inda nziza. Nta kibazo. Oya, asanzwe akina mani yambaye ubusa, niyo script. Iyi ni inuze yanjye. Asanzwe akina yambaye Ubundi ubusa. birakureba ubundi. Ntabwo bikureba. Ninyi. Nta nubwo bikureba. Ni Ninyi. style. Style. Eh. Stage. Iyi ni sitenge. Ngaho rero tegura abakinnyi bambare. Ni aba ngaba bagiye kubanza. Ibi ngibi ntabwo bikureba. Cameraman. Ibi ni sitenge. Ubwo ugiye gutangira uri kuri moto bisanzwe. Ahubwo kamera nuza yamereze. Usa nkaho uryamye kuri moto ujya gutangira nk'uryamye moto. Rero yashyizeho DH. Haje izindi moto za DH. Wazibonye? Yahise ziba ziri urukweta, ariko ubu ni ubufatanye Waryamye gutya se ugize umutwe. Washatse sipiro rwose. Umutwe uwushyize hano. Abagenzi se bo noneho. None se sikiribiti ya moto arayifatira ahangaha? Mu by'ukuri aha niho fresh. Nta ntacyo twereka nyine, asa nk'ubiryamyeho byamucanze. Nyine erega nabanza nimubanze nyine. Cyangwa se nushaka ko umeze gutya, umeze nyine nk'aho byagucanze. Njyewe ikibazo nibaza, setting ya moto ari gushaka abagenzi. Oya we, ntabwo ari content, si ugushaka abagenzi. Ngiye ikintu cyabaye hari Ubwo yumva nyine ari umumotari. Byaducanze. Byamucanze nyine se, noneho agahita amunyuraho akamubaza se wamugabo rero, noneho ko umuntu turi mu kazi byagenze bite? Okay. Have sha, have kadogo. 900 sime. Kadogo have. Kadogo have. Nabibonye Wacha. nyine, nabibonye ibyo, nabibonye kare. Moto nyine ko byagucanze nyine se. Ibyo nabibonye kare cyane rwose. Noneho uyu nguyu araturuka aha ari kuzamuka. Turi mu Umumotari ngo tugende se. Ubabwira ariko. Noneho ubwo atangira akubwira ibibazo nyine Na 70 by'umuryango. ahubwo. Ngo se nimutagiye sikiriti ya motari. Ubwo agiye nyine kuba ameze gutya nyine Ikibazo yihebye. Ni ingofero nibi. Nashoti Wayikina bwa mbere wayireka, abamotari bakambara gutya. Zahe zo kuri YouTube? Byakwereka. Indazishyizeho. Nabonye zigucunze ngo. Sinjyazi kuri hose, ugomba kungura akantu. Kasike zirihe? Nimba urazanye ibigori zane za kasike man, kanzizane, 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 kanzizane. So yari ahangaha turi gushutinga muri Kinyaga Comedy. Nk'uko mubibona rero, ni abakinnyi bari ku ruhande rutandukanye. Nari gufata kasike, so ndabasaba ko mukomeza kugumana natwe. Abangaba ni abakinnyi mubona imbere, uwo nguwo n'uyu nguyu, ariko njyewe ndi kuyobora amashusho na direction, si yo nyine. Ubwo rero akira kasike. Muri iyi minsi byabaye ibintu by'ibisazi, ariko ntacyo. Urabifite gutya cyangwa Iki cy'abagenzi ni ikihe? Zose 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 zikara. Usa nkaho Wumiwe nyine. Noneho ngo yaraturuka nyine nk'uri kuzamuka cyangwa amanuka, nta nicyo bitwaye. Karibu, karibu, twagenda. Cameraman, none se kutabura gushama? Araza nk'inshuti yiwe bakabana, ntabwo ari iby'umugenzi. Aransuhuza nk'umuntu tuzi. Arumirwa se? Uri kwimanukira. Ese ko mwana Ndasa nk'umuhita wahita nsuhuza nk'umuntu tuziranye. Kandi ugera hano utari kumureba, bibe nk'ibigutunguye ukigera hano. Ngaho rero najya muri frame. Uko biri kose we arakuyobora, arakubwira ubu ku buryo ari bugufate, cyane cyane ko ari we uyoboye amashusho. Urumva afite uburyo abonamo ibintu, ariko directeur nawe, umwanditsi wa script, aba afite inyunganizi nyine agenda yongeraho. Ushaka kumanuka mugani usa muri kamera ngo. Wirinde kureba muri cameraman. Warebye hasi ukirangarira muri phone man. Directeur w'amashusho. Aka ngaka rero mubona ni akantu, sinzi amazina yako, ariko ni keza, kakitwa Kariyeke, ni diregiteri wacu. Buriya muri iyi minsi ibintu byo gutwara sipiro. Nawe yometseho agakweto kugira ngo umugenzi atazabona ko ari sipiro. Akantu wa mugani ugashyiraho akantu. Diregite, noneho twaje tuje. Ubu turi mu kazi cyane, hano turi kuri tele, hano bita. Ready? Action. Cut. Tubanze umushinga w'umumotari. Ndubwira se ngo urebe. Nyambarira kano kantu, kanyambare kano kantu Urandorera di ngarangara furura. Ararebye, ahita areba muri kamera. Yarazinze yarangije areba ngo. Aka ni agakontara nkontere n'amarikorofone man, amajwi ari kujyamo aha ngaha. Mbona nongere kurebamo hano ngo uhite ureba hano. Rero nigeze urabanza se. Twagiye. Ready? Action. Niko sha. Niko. Uri motari. Aha, bite byawe. Wa mugabo wese shaka ibintu muri iyi minsi bisigaye byarangiye. Ikihe kibazo ko ndabona uraryama ukagona umuntu yakwiba kasike nako ntacyo akigendera. Ntabwo yabijyana, ariko muri iyi minsi kubera gutwara ibintu by'amamoto byaranze, amafaranga yaranze, ariko ndabona n'amaso yahishije, sinzi ikibazo ufite. Yahishije. Garagara nk'umuntu ufite ibibazo cyane. Twati? Hano nibaveho. Ahora n'iki k'umugore wanjye sha? Ahora n'iki? Ahora n'iki k'umugore wanjye akomeje kumbera ikigeragezo. Ready? Haba iki se? Action. Sha wa mugabo se, wahora n'iki k'umugore wanjye akomeje kumbera ikigeragezo muri iyi minsi? Mbona ibintu byakomeje kuba ibisazi wanjye, ni zirara zishya. Zabaye zirara zishya. Ariko nanone urumva ari ikintu nagiye mbabwira kwihutira gushaka mukanseka. Utangiye kwivumbura aka kanya ari wowe wanshishikariza gushaka. Ese wowe waba ushatse kuvuga ko umugore urugo rwanyu neza? rwari rurwanye neza, ahubwo mama byagenze bite, byakugendekeye bite? Ready? Action. Ntabwo dukundana. Urasaba imbabazi nde? Uyu muziranye he? Agasore kikorere. Kikorere twigendere. Gasore. Bonjour Internet, ici c'est Homeland 7 TV, tout le monde, toutes les choses, toutes les locations. Ndabakunda cyane kandi mbanza ku mutima, nta n'impamvu n'imwe yatuma ntabikora. Turi kuri site rero kuri Kinyaga Comedy, bamubona ni abakinnyi batandukanye. Nakagombye kuvuga buri umwe umwe kuri umwe, ariko ni akabido gato turi gukora mu gihe turi kwiga iminota. Aba bakinnyi mu kanya barya kuri setting, ariko mbere y'uko tujya kuri setting reka mbanze nakire umwe mu bakinnyi n'abandi nabo baragenda bavuga umunsi ku munsi, igihe ku gihe nyine. Murakoze cyane. Turi turakinnyi ba Kinyaga, twaje gushutinga filime. Icyongeyeho twababwira ngo munyarukire kuri Kinyaga Comedy Star Official kugira ngo murebe byinshi birenze ibindi, ukore subscribe, share and comment kugira ngo ejo n'ejo bundi uzabashe kureba video zacu. Tuzongera n'akazugira, ariko sawa, murakoze cyane. Ciao. Witwa nde? Nitwa Mike. Mike. Hanyuma mwebwe mwitwa bande? Murakoze. Niyera Salome. Salome ukina witwa nde? Salome. Salomon, wowe ukina witwa? Anjye mu buzima busanzwe nyina muri filime nyina nitwa Maringaringa. Maringaringa. Come on, come on, come on, come on. Nje baranzi ni Kira Ochi, barabizi. Kira TikTok hano hose no kuri Kinyaga Comedy batambona. Njume nje bazi izina rya Sibomana Trophy, ariko muri comedy Kinyaga Official banyita Nas Easy. Nasizi barabizi. Murabyumva rero ko ntabwo nshaka ko dutwara umwanya muremure, ariko murabyumva ko twamaze kugera kuri setting. Ndi kumwe na Kira, nkaba ndi kumwe na Maringaringa, nkaba ndi kumwe na Ras Easy, ndetse nkaba ndi kumwe na Salomon. Aba rero ni abakinnyi muri Kinyaga Comedy. Mu by'ukuri tuba dukeneye inkunga z'abantu bose aho ziva zikagera, tuba dukeneye ko abantu badushyigikira kugira ngo dutere imbere. Ese Kira, wenda Kira azaye kugira ibyo adusobanurira, bisaba iki kugira ngo umuntu ajye muri sinema zanyu? Kugira ngo ujye muri sinema zacu nyine unyura ku muyobozi mukuru dukuriye nyine, bakavugana, ariko nyine tukabanza tukanareba na talenti wifitemo, ubundi ibindi nyine bakavugana. Yego, turabashimira, reka dukurikirane ibikorwa bya shooting. Ntabwo ari nyinshi. Noneho umugore agira amatsiko yo kureba ikiri muri ya message wamwohereje. Noneho ahita abona hanze ngo sheri twongere bya bintu byari biryoshye, noneho nkorera agasaha. Umugore yibonye ari ibisazi. Uyu ninde ukwandikiye gutya? Turanurira. Nyine ashaka ko mukorera isaha. Ntuzi ko se nkora amasaha? Ndi umutekinisiye njyewe. Ku buryo se wakora isaha? Isaha ni ibiki ushatse kuvuga? Namukorera isaha nyine kugira ngo nyine ibintu nk'ibyo. Ariko sheri ngiye kwa hagatanya kabisa, ibintu birambiwe. Tuzakora pyaso njye nawe. Apo pyaso iki? Wazanye amakariso yawe ashaje ngo pyaso. Nubona igipangu cyanjye mfite aha ngaha, twakora paso njye nawe. N'iki se? Amategeko arakora. Ni 50-50. Ni 50-50 ngo. Nizere ko ya modoka yanjye utazayikoraho. Kandi ariyo nzaheraho. Kino umugore azahita akora uko ashoboye ku buryo yerekana ko bagomba. Ese, muri kuvuga ko muri kubishutinga? Wapi, ntabwo turi gushutinga. Noneho, Yawe baraguze se. Tanisha. Yeah. Urumva nyine bizarangira bakoze pyaso, ariko noneho numvaga ngiye nagasoza basa nkaho bagiye mu buyobozi. Nibirangira bakoze pyasu rero, ubwo turaza guhita dutegura ugipanga pyasu haraza gutegura umuyobozi. N'ubundi hari episode ya kabiri, ariko tuzajya Nta kibazo, nawe wayitegura rwose. Noneho episode ya kabiri Turi abavoka. Twabanza tugakina iya mbere. Bamubwira video ya mbere, ya kabiri wenda nitubona hakiri kare turayikina nayo. Haracyari kare. Urabona ikirere kimeze neza. Kuko tugiye aho ngaho, tugiye kugakubita tukabangura nako nta magambo menshi. Oje. Ubu noneho tugiye guhera kuri za scene z'abagabo. Mwese angahe? Tujye saa 10 tugasubira. Ubundi ko ngo haracyari kare saa 9:20. Saa 10 twaba tuyisoje. Kuramo ibyo byenda none. Ubwo se uraho hariya ku muhanda se usa nkaho byagucanze? Tujye mu yindi filime. Ubwo ni ukuvuga ngo ngiye guhindura, sibyo? Cyangwa wicaye ku muhanda, cyangwa nubwo waba umeze Oya, kaduhere nk'umumotari byamucanze. Wishakira abakiriya, wishakira abagenzi. Wabuze abakiriya. Yemeza gahanda. Ziriya purake yawe. Noneho wowe Vuga buri mugore bwayigaragaza, urumva? Tugende mwana. Wari ukwiye kumfatira. Leta nambura nkahita nkwereka ukuntu. Sino akantu kamfatiye. Atarakubitsa, ashaka kumubita ntabwo. Ubundi arabizi yuko ngiye bari impamvu ahubwo. Wagira ngo mugaragurire hano. Wageretse ka kantu mwana kamwe nakwigarukanaga nawe urize nkabona no mwiza n'agapositi mu Nuko YouTube. nabishaka, nuko nanze kukwirukanka. Komeza utuyobore mani, tumenye uburyo ibintu biri bugende. Ni ukuvuga ko iyo scene ya mbere tugiye kubanza ni iy'umugabo. Ubwo urabona uri motari usa nkaho byagucanze, wabuze abakiriya nyine. Nabuze abagenzi. Motari we. Motari sha. Njyewe buriya abagenzi mbasha kubatwara neza, nubwo muri iyi minsi bisigaye byarabaye ibisazi kuri siporo, ariko ntacyo, tuzabona abagenzi, tuzabona. Kwambara gutya ntacyo bitwaye. Siporo zarabuze, zabaye ibisazi, ariko ntacyo. Icyo atakwerekana. Oya, njye ndi motari. Umumotari ugira inda ingana Mbese umumotari werekana umuriro. None se njyewe Nta nubwo ari inda, ni umubiri. Ntabwo ufite inda nziza. Nta kibazo. Oya, asanzwe akina mani yambaye ubusa, niyo script. Iyi ni inuze yanjye. Asanzwe akina yambaye ubundi. ubusa. Birakureba ubundi? Ntabwo bikureba. Ninye. Nta nubwo bikureba. Ni style. Style. Eh. Stage. Iyi ni stage. Ngaho rero tegura abakinnyi bambare. Ni aba ngaba bagiye kubanza. Ibi ngibi ntabwo bikureba. Cameraman. Ibi ni stage. Ubwo ugiye gutangira kuri moto bisanzwe. Ahubwo kamera nuza yamereza. Usa nkaho uryamye kuri moto byagucanze nk'uryamye moto. Rero yashyizeho DH. Haje izindi moto za DH. Wazibonye? Ese ziba ziri urukweta, ariko ubu ni ubufatanye rw'urugo. Waryamye gutya se, ugize umutwe uwushyize hano. Abagenzi se bo noneho? None se script ya moto arayifatira ahangaha? Mu by'ukuri aha niho fresh. Nta ntacyo twereka nyine, sa nk'uryamyeho byamucanze. Nyine erega nabanza nimubanze nyine. Cyangwa se nushaka ko umeze gutya, umeze nyine nkaho byagucanze. Ngewe ikibazo nibaza, setting ya moto ari gushaka abagenzi. Oya, we ntabwo ari content, si ugushaka abagenzi. Ngiye ikintu cyabaye hari. Ubwo Yumva. Nyine ari umumotari. Byaducanze. Byamucanze nyine se, noneho agahita amunyuraho akamubaza se wamugabo rero noneho ko umubona turi mu kazi, byagenze bite? Okay. Have kadogo. 900 sime. Kadogo, have kadogo, have. Nabibonye nyine. Ukuntu umeze. Nabibonye, ibyo nabibonye kare. Moto nyine ko byagucanze nyine se. Ibyo nabibonye kare cyane rwose. Noneho uyu nguyu araturuka ahantu ari kuzamuka, umumotari ngo tugende se. Ubabwira ariko. Noneho ubwo atangira akubwira ibibazo nyine. Na 70 ahubwo ngo se nimutagiye script ya motari. Ubwo agiye nyine kuba ameze gutya nyine yihebye. Ni ingofero ibi. Nashoti nabaye. Wayikina bwa mbere wayirekana abamotari bakwambara gutya. Zahe zo kuri YouTube? Cyangwa kumwereka. Inda zishyizeho. Nabonye ziri gucunzenga. Byazi kuri se ugomba kungura akantu. Kasike zirihe? Nimba urazanye ibigori zaneza kasike mani, kanzizane, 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 kanzizane. So yari ahangaha turi gushutinga muri Kinyaga Comedy. Nk'uko mubibona rero, ni abakinnyi bari ku ruhande rutandukanye. Nari gufata kasike, so ndabasaba ko mukomeza kugumana natwe. Abangaba ni abakinnyi mubona imbere, uyu nguyu n'uyu nguyu, ariko njyewe ndi kuyobora amashusho na direction, si yo nyine. Ubwo rero akira kasike. Muri iyi minsi byabaye ibintu by'ibisazi, ariko ntacyo. Urabifite gutya cyangwa Iki cy'abagenzi ni ikihe? Zose zikora. Nawe usa nkaho Wumiwe nyine. Mama ngo yaraturuka nyine nk'uri kuzamuka cyangwa amanuka, nta nicyo bitwaye. Karibu, karibu, twagenda. Kameramani, none se kutabura gushima? Araza nk'inshuti yiwe bakabana, ntabwo ari iby'umugenzi. Aransuhuza nk'umuntu tuzi. Arumirwa se? Uri kwimanukira. Ese ko mwana Ndasa nk'umuhita wahita nsuhuza nk'umuntu tuziranye. Kandi ugera hano utari kumureba, bibe nk'ibigutunguye ukigera hano. Ngaho rero najye muri frame. Uko biri kose we arakuyobora, arakubwira ubu ku buryo ari bugufate, cyane cyane ko ari we uyoboye amashusho. Urumva afite uburyo abonamo ibintu, ariko directeur nawe, umwanditsi wa script, aba afite inyunganizi nyine agenda yongeraho. Ushaka kumanuka umugani usa muri kamera ngo- Wirinde kureba muri cameraman. Warebye hasi ukirangarira muri phone, man. Directeur w'amashusho. Aka ngaka rero mubona ni akana, sinzi amazina yako ariko ni keza, kakitwa Kareke, ni diregiteri wacu. Nyereka, man. Niyo ngaho itari filime rero, tuyifate gutya. Eh? Rero tuyifate gutya. Gusa- Cyangwa tugere muri ya kara dusanzwe dufatamo. Oya, iyi ngiyi ibyihorere byose, zifate muri izo ngizo, nzayishyiramo naturelle. Nzayishyiramo zose, zifate muri ubwo buryo, kuko nabonye hari setting yahindutse. Ahantu kasipira. Buriya muri iyi minsi ibintu byo gutwara sipiro. Nawe yometseho agakweto kugira ngo umugenzi atazabona ko ari sipiro. Akantu wa mugani ugashyiraho akantu. Diregite, noneho twaje tuje. Ubu turi mu kazi cyane, hano turi kuri tele, hano bita Ready? Action. Cut. Kamanze umushinga w'umumotari. Ndi kubwira se ngo urebe. Nyambarira kano kantu, kanyambare kano kantu Urandorera di ngarangara furura. Ararebye, ahita areba muri kamera. Yarazinze, yarangije areba ngo. Akanda agakontara nkantere n'amarikorofone, man, amajwi ari kujyamo aho ngaho. Mbona ntiwongere kurebamo hano ngo uhite ureba hano. Ndabanza nigeze urabanza azi. Twagiye. Ready? Action. Ubwo se sha, ariko uri motari, aha bite byawe? Wa mugabo wese ushaka ibintu muri iyi minsi bisigaye byarangiye. Ikihe kibazo, ko ndabona uraryama ukabona umuntu yakwiba kasike nako ntacyo akigendera? Ntabwo yabijyana, ariko muri iyi minsi kubera gutwara ibintu by'amamoto byaranze, amafaranga yaranze, ariko Ndabona n'amaso yahishije, sinzi ikibazo ufite. Yahishije. Garagara nk'umuntu ufite ibibazo cyane. Cut. Hano ntibavaho. Ahora n'iki ko umugore wanjye sha? Bahora n'iki? Ahora n'iki ko umugore wanjye akomeje kumbera ikigeragezo? Ready? Habaye iki? Action. Sha, wa mugabo se, wahora n'iki ko umugore wanjye akomeje kumbera ikigeragezo? Muri iyi minsi mbona ibintu byakomeje kuba ibisazi iwanjye, ni zirara zishya, zabaye zirara zishya. Ariko nanone urumva hari ikintu nagiye mbabwira, kwihutira gushaka mukanseka. Utangiye kwivumbura aka kanya ari wowe wanshishikariza gushaka. Ese wowe waba ushatse kuvuga ko umugore Urugo rwanyu neza? rwari rubanye neza, ahubwo mama byagenze bite? Byakugendekeye bite? Ready? Action. Mama Kidumbari se muri iyi minsi ko asigaye amfata nk'ikimbwa ihaze, wagize ngo aracyamfata neza nk'umugabo wamuhahira. Ngo muri iyi minsi ngo amafaranga ngo muri siporo yabaye ibisazi, kandi njye ntabwo ariyo ntwara. Buriya rero niyo mpamvu njye narimo navuga ati siporo yanyu muri iyi minsi irimo kugabura, ariko we ntabwo abasha kubyumva, akomeza kumfata nk'ikimbwa ihaze, ngo agiye kuzisaba no mu ntara. Uretse gatoya, uri ukwiye kuvuga amagambo menshi, sinumva icyo uganishaho, ngo nta sipiro ntwara, ngo sipiro ukongera Ese ukagaruka urumva kuri urayitwara? sipiro. Ese None urumva se urayitwara? iyi wicayeho si sipiro? Ahubwo mbwira ikibazo ufite nyine, numve ko hari icyo twaganiraho, wenda ukagira ibyo. Nawe nta kintu wenda kumfasha, kuko nawe rwari rwarakunaniye. Cut, Okay, ubwo cut. nakwigendera. Ubwo noneho ugiye kwitwomoza. Ubwo si kwa kundi wananiye umugore wawe, ko nkuzi uhereheta kuri nyine. Ni igihehesi. Kuri igihehesi. Utwana dutoya, Muri iyi minsi- abakecuru, abagore. Wamfasha ukurikiza, genda, ntacyo. Icyo ushigaje- Kurira kuri ako kantu. Icyo ushigaje ni ugufata abagabo bagenzi bawe n'amatungo, kuko abandi bahora bambwiye bahekuwe. ko heheta muri karitsiye. Ready? Action. Wa mugabo we rero, ushaka wegere ko ndumva nta n'ikindi kintu wamfasha, nta n'inama, nta kintu. Oya. Cut. Oya. Uko biri bugende behind the camera, wadufashije kureba amashusho yitwa Ntawamenya. Urakoze cyane, muraza kumubona mu kanya, araza gukinana na motari. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Subscribe ni ingenzi.